Bwana Muyobozi, ni ibaruwa ya tariki 12 nicyo kitangaje. Umukino wabaye tariki 12 ko ibaruwa ubundi yari iri hagati y'abantu. Umukino wabaye ubwo tariki 16 ibaruwa yari iri hagati y'abantu nka bane n'ubu ntibaramenya uburyo yasohotse. Ariko icyagaragaye nyine kinatangaje nuko ari ibaruwa iriho 12 n'ikaramu. Tariki 12 bareba neza. Aya, ni 19. Okay. Aho birasobanutse. Kuko match yabaye kuri 10 y'ejo. Ni ejo. Nibyo nibyo. Ntabwo byaba bisobanutse. Eka turebe content. Ati tubandikiye tubashimira imikoranire myiza dusanga mwe hagati y'ikipe yanyu mubereye umuyobozi na Marine FC. Tubashimira uburyo mudufasha kugera ku ntego zacu zo kuzamura. Zo kuzamura ubwo no kuzamura impano z'abana b'abanyarwanda mu mupira w'amaguru mu rwego rw'imikoranire myiza iranga amakipe yombi mu kudutiza abakinnyi natwe tugakomeza kuzamura urwego rwabo rw'imikinire. Ni muri urwo rwego tubandikiye tugira ngo tubasubize umukinnyi wanyu mwari mwadutije ariwe Hakizimana Felicien nyuma yuko tubashimiye imyitwarire ye mu isoza rya shampiyona cyane cyane ku mukino wayo wa nyuma wahuje Marine FC na Kiyovu Sport bivugwa ko twanakinye yaramaze kuyisinyira. Bwana Muyobozi, nkuko musanzwe mubizi iyo umwe mu bakinnyi mwadutije asoje igihe cy'intizanyo tubandikira tubasaba ko mwatwongerera amasezerano cyangwa tukamubasubiza. Twagira ngo tubamenyeshe ko nyuma y'uko Hakizimana Felicien asoje igihe mwari mwamudutije tukabandikira tubasaba ko mwongera kumudutiza mukabitwemerera ubu akaba nanone asoje igihe Marine FC yari yamutijwe. Imwe mu nkingi zikomeye ikipe yacu igenderaho ni ukwimana ikipe we akaba yarabirenzeho akayigambanira. Twabamenyeshaga ko tutakimukeneye kubera ubwo bugambanyi yagaragaje ku mukino wavuzwe haruguru byatuviriyemo no kuwutakaza. Bityo rero tukaba tutakwihanagari imyitwarire mibi nk'iyo. Tubashimiye imikoranire myiza tugirana n'ubufatanye mu kuzamura umupira w'amaguru n'impano mu bana b'abanyarwanda. Iyo ni ibaruwa Marine yanditse yandikira Intare abantu bataramenye uko yageze hanze. Simweho na Ndahiro. Ndahiro ni umunyamabanga. Ni manager. Simweho ko yanditse nabi cyane. Ndahiro se muramuzi? Arasimba guri. Ntabwo ngiye munsi. Ndahiro ni mukuru wa Ruzinda na Nsoro. Ni murumuna. Eh. Naive Rwigema. Okay. Nabavandimwe mu mpira yakinye muri Marine akina muri za Muhanga. Niyo nsasa nikoze hanyuma rero se ibyo kete ubwo bwambanyi ariko iyi match ngiye Peter nabanza tubwire yarari Muhanga. Felicien yakinye ate? Felicien yagaragaje ubwambanyi ni umwe mu bakinnyi kuri iyi match mbere yuko akurwamo ku munota ngira ngo 70 gutyo wari urimo gukinira Marine neza ku ruhande rw'ibumoso ni hacu. Urabyibuka ko nkora report ya match ku munsi wo kuwa gatanu nababwiye nti mu bakinnyi nabonye Marine yari ifite abakinnyi neza Felicien Hakizimana arimo hakabamo nimero 10 wabo Fiso Ishimwe ndetse na kapiteni wabo Ismail. None se urumva ubundi Felicien ndumva ari na assistant captain. Yes. Igitego cya mbere cyaturutse igitego cya mbere nibyo cyavuye ku ruhande cyatsinzwe na Abedi cyavuye ku ruhande rwa Felicien. Ariko nikosa n'undi mu defenseur yakora kuko yaramucenze Muhozi Fred amuhindura n'umupira umunyezamu Jarik awugarura muri play wageze kuri Jarik. Yes. Hanyuma Abedi ashyiramo igitego ku mupira warugaruwe n'umunyezamu ubwo akaba yabaze gucengwa.
sinumva impamvu sinumva impamvu bakwandika bavuga ko uyu mukinyi ari we wakoze ikosa rye nyine direct ritanga igitego keretse wenda uvuze ngo azize gucengwa yagiye muri contact yagiye muri duel umupira babuzamukanya ari babiri bigeraho wenda teratakera arayihusha umunyezamu yisanga atari bubashe kugarura umupira ariko umunyezamu yawukozeho narababwiye ibi bintu bivugwa mu mupira hari abantu bazageraho babiberemo inzira karengane ntabwo tuzamenya ukuri cyangwa se nuwabikoza bigambiriye impamvu nuko nyine nkubu ngo biragoye guhita wa determine koko Felice koko urabaza muri Marine ndane kwabaza tese Felice yarari birahari bihamye ngo niko bivugwa nta kimenyetso gihari acho ariko urumva nizanze go zacu tuvuga ziti none se yasinye Kiyovu Sport koko niko bivugwa koko murabyuka ko turi hano kwa gatano twavuga ngo no mukinyi Kiyovu Sport yifuza ariko na APR reka duheraho hambere nje urabizi ko nkubita mbangura icyambere niba koko byabaraga huma munwa niba Kiyovu Sport ishobora kuba yarabwiye Felician ati Felician tuyambe tuzakuduhe igitego tuzakugura oya hari kuguha igitego rega unashobora no kutaguha igitego igitego ariko ca bugufi mu mukino ca bugufi mu mukino tuzakugura byabaragahuma munwa kuba wagura umukinyi wamaze kubwira ngo nagenda ce bugufi iki gitego mu mukino no gutsinda kwa Marine muri rusange uretse byabaragahuma munwa kuba wabwira umukinyi ati tanga igitego cyangwa se uce bugufi mu mukino ntuguruke nzakugura kuko wabuguze virusi waba uteye ko wabumuganirije gutya akabyemera ariko ibyo umenye ko bande bayimubwiye waba uteye umukinyi wawe kuba virusi sinagira ikizere ko nawe atazakubera virusi kuko niwe waba wamuteye kuba virusi twagerageje kuvugisha Felice yatubwira ko aza kuboneka ariko naraboneka ariko turakomeza tugerageza ariko nanone kuvuga ko umuntu arangije amasezerano mwajya gukina n'ikipe wenda bari baratangiye kuganira ukamushinja ubugambanyi nanone nta kimenyetso bifitiye gifatika nabyo byabaragahuma umuntu kwavuga ko yateye cross umunane wa muntu ngaho rero abajwigiriza kimenyi hari n'umupira asigaranye na kimenyi ubwita imana itaza kurindiza mu rya Kiyovu kuko kimenyi we ntago umuntu yamubara ko yarahari ngebyo ngebyo ubwo Felice nituza kumubona nibwo tuza kubona aho biherereye ntabwo wamenya niba Marine iri mukuru cyangwa se Felice ariko ibi bintu bikunda kubaho Ephraim Murawa mu gusoza champion icyo nibaza kubera ariko isezo yo birasakuje cyane banyura ubwite barimo baratobora bakavuga ubwo tukiri muri Kiyovu Sport nyine icyo umuntu yibaza ni nde uza gusimbura hari ngiye kuri ibyo bya uwo ya Juvenal ngo agiye kuzana umuzungu eh ariko tukiri kuri bya Felician nagira ngo mbaze ho gato ya Ephraim we bya Marine Felician amaze nk'imyaka ingahe muri Marine ayibamo sinese kuko urumva bamuhaya baramutiye imyaka ibiri barongye baranamutiye abafitanye Felician se bafitanye amasezerano n'intare y'imyaka 500 ya amasezerano yabo se yaba Jean Dudie adashira se tuzayinjiramo ibi nabyo biferwa fanida kiranura abantu ibintu ibi APR yarabigiraga ariko menya aracitse ubwo muri umuntu ngo nuwawe amaze imyaka 5 nta kontaro yanditse igaragaza amasezerano y'igihe runaka amakipe nyamara kandi byajya kugera ku yandi makipe tuzayinjiramo mu buryo burambuye iyo bigiye kugera ku yandi makipe niho ujya kumva ngo ayo masezerano ngo Rayon Sport ngo yarifitanye ngo na Dolphin ngo cyangwa na runaka ngo nta gaciro afite ngo no w'intare ayo masezerano cyo ngo yarifitanye na Kedi agahora ari uw'intare intare akaba ari igira abakinnyi abantu bajya bakora amasezerano afatika agaragara akemura abantu muri polisi twababwiye ko nutari we yuriye indege ariko muri APR naho Adiri yaruriye anandika n'ubutumwa burebure kuri Instagram bamwe bakibaza batese Adiri nawe ntazatoza kuko niba yaragiye kuwa gatanu match ikaba iri kuri 28 ubwo azagaruka kwa kangahe kuko Adiri yagiye kuwa gatanu kandi yaravuyeyo noneho mu byibuke ko hari hashize nk'ukwezi ndumva avuyeyo muri Maroc ariko bamwe bakavuga bati wasangaje no kureba risanze noneho akaza ahubwo yongera amasezerano muravuga ati akanga muri APR ariko nonora ayizanye sha me nyazo tamukira tujye amakipe tuzayinjiramo mu buryo bukomeye ubwo iyo Rayon Sport nayo twavugaga ni Pasia we yarayagiye n'indege ya saa yine
n'umwungiriza we haravuga ko hari ingingo bamaze kumvikana ndetse na Rwaka igisigaye n'ukumenya niba Kariopi ndetse na naba bandi hari umwe bazakorana cyangwa niba hari ingingo ari buze guterura iriya staff ye yose. Ikindi ni transfer zikomeje muri ikipe. Onana nawe yaragiye ariko no mu kugenda bamukuye muri grupe y'abakinnyi aho niho bikomereye kuko nabareyo benshi ntabwo ari ukuvuga ngo nuko atagaragara kuri iyi mikino nabandi ntibagaragaye abo ubwo ubundi grupe ya WhatsApp yaregira cyariho iracyariho none se abandi ntibarimo bose nabari kukiona nari wavuyemo nabadafitiwe icyizere cyo kuza nabataraje nabataraje nabarangije amasezerano baracyarimo hanyuma Bonner nawe akavugwa mu biganiro n'ikipe ya Gorilla akaza akaba yasimburwa na Jarike wa Marine nawe akajya kuba umunyezamu wa gatatu hanyuma bakongerera amasezerano Olivier ndetse na Adolphe. Ibyo nibyo baba batekereza ariko kuko nabo bandi baba batekereza nabo baba batekereza handi tujye mu yindi mikino tujye mu yindi mikino by'ama transfer tuzakomeza kubinonosora ku munsi w'ejo tubigaruka ku buryo bwihariye niryo rushanwa muri vore.